urashaka kumenya uko umunyabyaha yihana akababarirwa ibyaha bye, ari byo kubyarwa ubwa kabiri cyangwa gutsindishirizwa n'ubuntu kubwo kwizera? Urashaka gusobanukirwa n'urugendo rwo kwezwa k'ubwoko bw'Imana? Urashaka gusobanukirwa n'aho ubuhanuzi bugeze ndetse n'ibindi? Tega amatwi ikiganiro Yesu Kirisitu gukiranuka kwacu kuri Radio Communautaire Amani ivugira mu karere ka Rubaya kuri 95.5 FM. Ibiganiro byacu bitambuka buri mercredi mu rukerera saa 10:30 kugeza saa 11:30, vendredi nimugoroba guhera saa 10 kugeza saa 11. Imigisha y'Imana ibane namwe mwese. Komeje gushima Imana kuba tukiriho duhumeka, izina ryayo rihimbazwe. Tugiye gukomeza ikiganiro cyacu Yesu Kristo gukiranuka kwacu. Abaduteza amatwi mwese mureke tube hamwe maze dusenge Imana. Mureke dusenge. Turagushimiye Yesu, tugushimiye uburyo twitaho, izina ryawe rihimbazwe. Amagambo tugiye kwiga aba ari ubasha kuyadusobanurira. Tugiye kwiga ibijyanye no gukiranuka kwawe kuze gutahe mu mitima yacu. Utwangishe gukiranuka kw'abantu, uduhe gukiranuka kwawe, kugira ngo ugiye kuzaza tuzagusanganire. Abaduteza amatwi, yaba abadivantisiti, yaba abatampera, yaba abaprotestanti bose, yaba n'abagatulika, abasilamu n'abatagira idini, abo bose ukomeze ubane nabo, kugira ngo aya magambo tugiye kwiga twese abashe kudufasha tumenye ugukiranuka dushakaho, kugira ngo ugiye kuzaza yaba ubwiriza yaba bumva twese tuzabashe kubona ubugingo buhoraho. Nibyo dusabye kandi twizeye yuko biduhaye mu izina rya Yesu. Amina. Tugiye gukomeza kwiga amagambo y'Imana, mureke tube hamwe. Tugiye kwiga ari ugukiranuka kw'Imana no gukiranuka kw'abantu ufite ukuye. Icyo nicyo cyigisho tugiye kwiga. Ari ugukiranuka kw'Imana no gukiranuka kw'abantu ufite ukuye. Tugiye gusoma amagambo ari muri Matayo igice cya 5. Matayo igice cya 5 niyo magambo turi bwige cyane. Matayo igice cya 5 tubashe kuyasobanukirwa cyane kugira ngo Imana ibashe kuyatwumvisha. Haranditse hati: kandi ndababwira yuko gukiranuka kwanyu nikutaruta uko abanditsi nuko abafarisayo mutazinjira mu bwami bwo mu ijuru. Nitutagira gukiranuka kuruta uko abanditsi n'abafarisayo ntituzinjira mu bwami bwo mu ijuru. Iri somo turaryibandaho cyane ubwo tugiye kuba turi hamwe kwiga. Nitutagira gukiranuka kuruta uko abanditsi n'abafarisayo ntituzinjira mu bwami bwo mu ijuru. Abantu benshi bafite gukiranuka kuruta uko abanditsi kumeze nk'uko abanditsi n'abafarisayo. Yesu rero ahise ahamya yuko niba uko gukiranuka ugufite nta bwami bwo mu ijuru uteze. Niyo mpamvu buri muntu wese akeneye kureba uko gukiranuka kw'abanditsi n'abafarisayo ni nako gukiranuka abantu bose usanga bafite. Tugiye kukwiga twumve ahari weho ugukiranuka waba ufite. Uko gukiranuka kw'abanditsi n'abafarisayo iyo turebye muri Matayo igice cya 23, nitutagira gukiranuka kuruta uko abanditsi ariko turushaho gutekereza ari ugukiranuka kw'Imana no gukiranuka kw'abantu, ese waba ufite ukuhe? Matayo 23:23 haranditse hati: mwebwe banditsi n'abafarisayo mwandyarya mwe muzabona ishyano, kuko mutanga kimwe mu icugi 10 cy'isogi na anisi na kumino mukirengagiza amagambo akomeye yo mu mategeko, ariyo kutabera n'imbabazi no kwizera. Ibyo mwari mukuriye kubikora, ariko na bya bindi ntimubireke. Mwabarandasi bakumye mwe mu mimini mubu, ariko ingamiya mukayimira bunguri. Mwumve gukiranuka kw'abafarisayo ariko gukiranuka kw'abantu gushobora gutuma umuntu atanga kimwe mu 10. Mwumve rero ikibazo buri muntu wese akeneye kwibaza, ari ugukiranuka kw'Imana nuko abantu ufite ukuhe? Hari abantu benshi usanga batanga kimwe mu 10, ariko ibi tubimenye n'abafarisayo burya barabitangaga. Hano ho bari kutubwira ngo batangaga kimwe mu 10 cya nisi cya kumino, yewe ngo n'ikisogi na nyiragasogereza. Buri kimwe cyose uko gukiranuka kwabo kwabateraga gutanga icyo cya 10, ariko birangiye sabise ngo nindya arya. Aha rero buri muntu wese akeneye kwibaza, hano bari kutubwira yuko dukeneye ugukiranuka kubarenze. Mureke mbabwire, Yesu akimara kubwira
intumwa za Yesu ayo magambo, akimara kubibabwira bahise bacika intege, bitewe nuko bari bazi yuko ari abantu bakiranuka ku rwego rukomeye. Ariko Yesu abarebye birangira atabashimye. Mwumve rero gukiranuka twebwe dukeneye ni ukurenze uko abo banditsi nuko abafarisayo, cyangwa se gukiranuka kurenze uko abantu benshi batanga kimwe mu 10 mu nsengero, amaturo bakayatanga, ariko bizarangira Uwiteka atabyemeye. Niyo mpamvu umuntu akeneye kwibaza, ari ugukiranuka kw'Imana nuko abantu wabufite ukuye? Aho ntabwo wabufite uko abantu ukagira ngo ni nako kw'Imana. Uko abantu gushobora gutuma batanga kimwe mu 10. Rimwe na rimwe bakanatura amaturo, bagatura amaturo menshi cyane, yewe baba bari mu rusengero ugasanga baratuye cyane. Ibyo ari ugukiranuka kw'abantu. Niyo mpamvu buri muntu wese akeneye kureba gukiranuka yabafite. Ukuntu icyambere bakoraga batangaga icyo cya 10. Mureke mbabwire abaduteza amatwi, nimwumva neza ibi bintu, hari igihe umuntu ashobora kwitanga mu rusengero pe, ariko afite abakene bamukikije adafasha. Ugasanga rimwe na rimwe ibyo mu kwitanga agerageje kwitanga, ariko hiryaho hari abantu bamutegereje ko ubufasha, yanze gukemurira ubufasha kugira ngo abantu bamurebe. Gukiranuka rero ko abantu gushobora ibyo bintu kubikora, ariko umuntu adafite gukiranuka kw'Imana. Niyo mpamvu buri muntu wese akeneye kureba gukiranuka yaba afite. Muri Matayo 24 ku murongo wa mbere haranditse hati, Yesu asohoka mu rusengero, akigenda bigishwa baramusanga bashaka kumwereka imyubakiro y'urusengero. Arababwira ati, ntimureba ibi byose? Ndababwira ukuri yuko aha hatazasigara ibuye rigeretse kuri rindi ritajugunywe hasi. Gukiranuka kw'abantu gushobora gutuma abantu bubaka insengero bigakunda, amafaranga, umushahara uhembwe, ukagenda ukubaka insengero. Ariko Yesu yahise abigaya, aravuga ati nta buye rizasigara rigeretse kuri rindi. Ahantu rero niho abantu benshi iyo bahageze usanga bashima bakavuga bati turi abantu b'Imana, bitewe nuko batanze ibya 10, rimwe na rimwe bitewe nuko bubatse insengero nziza. Uko ni ugukiranuka kw'abantu, kuko ibyo abantu babasha kubikora kandi batazajya mu ijuru. Niyo mpamvu rero wowe duteze amatwi ibi bintu byumve neza. Birashoboka yuko ibyo waba warabikoze, ariko si igihamya cy'uko Imana ikwemera, si igihamya cy'uko uzajya mu ijuru, kuko na bano bafarisayo bubatse urusengero rukomeye cyane. Baranditse, abazasoma ibitabo byinshi by'amateka, ngo hagati y'itafari n'irindi habaga harimo zahabu. Urusengero rwabo rwabaga ari igitangaza, ariko byarangiye Yesu atabashije kubishima. Niyo mpamvu rero abantu bafata amafaranga bakayatanga bakubaka urusengero. Ibyo si bibi, ariko bye kuba igihamya cy'uko ubwo byaba ari ugukiranuka kw'Imana. Ibyo ni ugukiranuka kw'abantu, kuko ibyo abantu barabikora bitanasabye n'amasengesho, ibyo abantu barabikora. Niyo mpamvu rero aha buri muntu wese akeneye kwibaza gukiranuka yaba afite. Twabanjirije ku gukiranuka kw'abantu, ariko gukiranuka kw'abanditsi n'abafarisayo. Yesu ari kubwira abantu ngo bakeneye kukurenga, ijuru rikomeze rikumvishe iki cyigisho. Ikindi abantu bagomba kumenya, uku gukiranuka kw'abantu gushobora gutuma umuntu ajya muri korali, akaririmba neza, kandi indirimbo zikaba nziza, rimwe na rimwe n'abantu bakamubwira ngo yaririmbye neza, nawe ubwo akaba byiyiziho yuko iyo atari mu iyo korali, rimwe na rimwe abantu bashobora kumubura hakaba icyuho. Ariko uko ari ugukiranuka kw'abantu. Niyo mpamvu nimwiga neza mu gitabo cya Mose mu gice cya 5, Imana yavuze ngo nanjye ibirori byanyu ndabigaya, kandi ntabwo nezezwa no guteranya kwanyu kwera, naho mwantambira ibitambo byonswa mukantura amaturo y'amafu sinzabyemera, kandi sinzita ku bitambo byanyu by'uko ari amahoro by'amatungo yanyu abyibushye. Nkuraho urusaku rw'indirimbo zawe, kuko ntashaka kumva ijwi ry'inanga zawe. Rero mwumve yuko gukiranuka kw'abantu gushobora gutuma abantu bajya muri korali, yewe bakaririmba cyane, ariko Imana ikavuga ati urwo ni urusaku. Mwumve rero gukiranuka kw'abantu, abantu benshi barakugize bagira ngo no gukiranuka kw'Imana
barakugize. Abenshi usanga umwanya wabo ari amarepetisiyo ari menshi, ariko icyo si igihamya cy'uko umuntu afite gukiranuka kw'Imana. Amaturo abenshi baratura, yewe n'icya cumi baragitanga, ariko nk'uko Yesu yabwiye abafarisayo ngo ni indyarya, ndi gutinya yuko nawe Yesu ashobora ibyo bintu kubikubwira, kandi nta kuntu utagira. Nshuti yanjye rero, urushaho gusenga mu mutima wawe kugira ngo umenye gukiranuka kw'Imana kurenza uko abantu bareba. Niyo mpamvu muri Amosi dusomye igice cya 5 batubwiye ngo munkureho izo ndirimbo, kandi urebye uburyo abantu usanga baririmba ni ibintu bikomeye. Nimwiga neza, Yesu yavutse igihe abanyabwenge bavaga iburasirazuba, ibyo murabisoma muri Matayo igice cya 2. Igihe abo banyabwenge bazaga, baje kuza muri Yerusalemu, bagera ku rusengero, amakorari yararirimbaga, ababwiriza bagahano barabwirizaga, ariko nta muntu n'umwe wabashije kumenya yuko Yesu Kristo yavutse. Mwumve rero gukiranuka kw'abantu, abantu bashobora ibi bigaragara byose bakabikora, ariko ijuru nta na kimwe ribashimaho. Niyo mpamvu rero nshuti zanjye, mwebwe muduteze amatwi, ukeneye kubanza ukareba gukiranuka kwawe uko ariko. Icyo kintu abantu bagomba kucyumva. Twahereye uburyo abantu batanga 1/10 bagatanga amaturo, ariko rimwe na rimwe mu miryango yabo harimo abantu batabasha gufasha, mu baturanyi babo ari utyo, ariko kugira ngo agaragare akaba yagenda agatanga ibyo bintu, abantu bose bakamuhijura, ariko mu ijuru batabireba. Umuntu agasanga ari kugenda ari kubwiriza, ariko ibyo abwiriza nawe ubwo atabigira mu mibereho ye. Uko rero ni ugukiranuka kw'abantu. Yesu we rero kuko adashukwa n'ibisa n'ubutungane, kuko Yesu we areba mu mutima, ibyo wabibeshya abantu, ariko Imana yo iba ireba ibirenze ibyo abantu batekereza. Nshuti weho uduteze amatwi, banza urebe gukiranuka ufite, niba ari uko abantu cyangwa niba ari gukiranuka kw'Imana. Gukiranuka kw'abantu nk'uko twabibonye, insengero uzazubaka, rimwe na rimwe abantu bagushime, ariko mu mutima wawe utarigeze uhinduka. Uko niko gukiranuka kw'abantu turi gukomeza kureba, kandi usenge Imana mu mutima wawe kugira ngo Imana ikomeze ibikumvishe neza, kandi ijuru ryiteguye kubigusobanurira nk'uko tubibona muri Bibiliya. Mureke ahantu tuhumve, nimusoma neza amagambo aboneka muri Luka igice cya 10 uhereye ku murongo wa 29, tubona igitekerezo cy'umuntu wavaga i Yerusalemu agiye Yeriko. Uwo muntu tubona uburyo yagiye arakubitwa, ibyo bimubera bibi, ariko ikintu cyantangaje, baranditse ngo abatambyi bamunyuzeho barakikira, haboneka n'abandi bamunyuzeho bakomeye n'Abalewi. Uwabashije kugira icyo amufasha nuriya muntu witwa Umusamariya. Uyu Musamariya niwe wenyine wabashije kumubona amugirira impuhwe. Umuntu yakwibaza ko bari abantu bari bashinzwe umurimo wo mu buturo bwera, kubera iki nta kintu bigeze bamukorera? Bahise bakebuka barareba, baravuga ati nta muntu waba uri kutureba. Babuze umuntu uri kubareba bahita bakikira. Mwumve rero gukiranuka kw'abantu iteka gukora kugira ngo abantu babarebe. Iyo abantu bari aho mu bwihisho, aho abantu batabareba, gukiranuka kw'abantu, umuntu akora iby'ubupagani, ariko yagera mu gihiriri cy'abantu, imbere y'abantu, umuntu akagerageza akiyumanganya. Mwumve rero ukuntu gukiranuka kw'abantu, uko gukiranuka ntabwo kuzajya mu ijuru, niko abanditsi n'abafarisayo bari bafite. Gukiranuka umuntu agenda kugira icyo akora, akabanza akareba niba abantu bahari. Rimwe na rimwe muzajya mubireba niba ari ukwitanga mu nsengero, yareba abantu bahari kandi baba bazi yuko awenda afite amafaranga, agahita haguruka akavuga ati nanjye ibi ndabitanze, maze abantu bose bagacurira. Ariko yaba ari we wenyine awenda mu rugo, ugasanga hari umuntu adashaka kugirira neza. Uko ni ugukiranuka kw'abantu. Uko rero ntabwo kuzajya mu ijuru, kandi ni nako gukiranuka abantu benshi bafite, kandi iyo bagufite bumva ari abantu b'Imana, kuko babeshya abantu rimwe na rimwe, n'abantu nabo bakabemerera, ariko kuko Imana itareba nk'abantu, ntabwo Imana izigera ibishima. None we kuduteza amatwi, gukiranuka ufite ko ari nacyo kintu turi gukomeza kureba. Uko gukiranuka ni ukuhe? Ni ugukiranuka kw'abanditsi n'abafarisayo. Yesu yatubwiye ngo dukeneye kukurenza, ari uku gukiranuka kw'inyuma. Hari abantu benshi
banywa inzoga rimwe na rimwe bakazinywa mu bwihisho, ntihagire abantu babasha kubabona, ariko bagera mu nsengero bakababwira ngo Yesu ashimwe. Ibyo ni ugukiranuka kw'abantu, ariko tumenye yuko Imana yo ireba ibyihishe. Imana ireba ibyihishe. Niyo mpamvu rero abaduteza amatwi, buri muntu wese akeneye kwigenzura akareba gukiranuka kwe. Ariko icyo nshimira Imana ni kimwe, nuko abo bafite gukiranuka kw'abantu nubwo babeshya abantu, ariko Imana yo ireba ibiri hirya y'ibyo abantu bareba, ireba ibiri hirya y'ibyo abantu bareba. Uku gukiranuka kw'abantu, mureke mbibabwire neza, ni ugukiranuka iteka abantu bibaza iki kibazo ngo baragira ngo iki. Iyo baragira ngo iki, umuntu akagenda akavuga ati se baragira ngo iki. Iyo baragira ngo iki ni ukugira ngo ushimishe abantu, ariko mu Mana ufite gukiranuka kw'Imana we ahora yibaza ati Imana iri bundebe nte. Mureke dusome amagambo ari mu gitabo cya Zaburi igice cya 39. Zaburi igice cya 39, twumve ayo magambo. Zaburi igice cya 39. Zaburi igice cya 39 umurongo wa 2 haranditse hati: naribwiye nti nzirindira mu nzira zanjye kugira ngo ntacumura ururimi rwanjye, nzajya mfata ururimi rwanjye umunyabyaha kiri imbere yanjye. Nabeshejwe nk'ikiragi no kutavuga, narakoze naho byaba byiza sinabivuga. Umubabaro wanjye uragwira, umutima wanjye ungurumana mu nda. Ngitekereza umuriro unyakamo, maze mvugisha ururimi nti Uwiteka umenyeshe iherezo ryanjye n'urugero rw'iminsi yanjye, menye ko ndi igikenya. Mwumve aya magambo y'Imana ngira ngo tubashe gusobanukirwa. Uyu muntu yaje gufata imyanzuro, aravuga ati umunyabyaha kiri imbere yanjye, nzajya mfata ururimi rwanjye, sinzagira icyo mvuga ngo nzaba nk'ikiragi umuntu akemara kuza. Mwumva ukuntu gukiranuka kw'abantu, gukiranuka gushobora gutuma umuntu yigengesera akavuga ati none ko igihe abantu baje nge nzajya ngerageza guceceka. Ariko mureke mbabwire, burya agashaka guceceka ariko mu mutima we ari umutima wa kamere. Ukuntu gukiranuka kw'abantu, gukiranuka kw'abantu ni imyanzuro abantu ubwabo bifatira, rimwe na rimwe bimwe bigakemuka, abantu bagasigara babareba bakabona yuko hari iterambere ryagezweho, ariko burya ari imyanzuro y'abantu. Uko gukiranuka rero ntabwo Imana ikwemera. Niyo mpamvu uyu muntu bikimara kumunanira yagezeho ku murongo wa 5 aravuga ati Uwiteka umenyeshe iherezo ryanjye n'urugero rw'iminsi yanjye, menye ko ndi igikenya. Bimaze kumunanira gukiranuka kw'abantu, yari yaragerageje guceceka ariko byanze, aravuga ati Imana nkeneye kugira ngo menye uburyo ndi igikenya. Mwumve rero ukuntu gukiranuka kw'abantu abantu benshi bakirimbanira. Uku gukiranuka kw'abantu rero ntabwo Yesu yigeze agutaho umwanya. Kandi mureke mbabwire, ni nayo mpamvu abafarisayo benshi n'abanditsi yaba n'abatambyi abenshi batemeraga Yesu. Impamvu imwe batamwemeraga ni uko ari ugukiranuka bari bafite. Yesu agashaka kubaha gukiranuka kwe, bikarangira kwa gukiranuka kw'abantu kuje mu maso yabo akaba ariko bashyira nyambere, kandi Yesu ari gushaka kubaha gukiranuka kwe. Aha rero buri muntu wese akeneye kwibaza, uku gukiranuka kw'abantu kumaze kugonga benshi, yaba mu bavuga butumwa bari hano baza bakabwiriza ku radio mbwirizaho, usanga abantu benshi bashishikaza abantu kuza mu idini. Uko ni ugukiranuka kw'abantu kugira ngo bave hirya baze mu idini ryabo, maze nibamara kuza mu iyo dini bababwire ngo muri abantu b'Imana. Kandi kuza mu idini ushobora kuza ubwabyo udahindutse. Uko rero ni ugukiranuka kw'abantu, ari nako gukiranuka isi yigisha, ari nako gukiranuka abantu bose usanga bashishikazwa nako. Abaduteza amatwi, ijuru rikomeze ribane nawe. Uku gukiranuka kw'abantu ni nako burya ibihugu byigisha, ari byo bintu byitwa discipline. Ugerageze witwararike, ugerageze umere utya, ariko rimwe na rimwe batakubwira icyatuma umera ko, batakwereka ikibazo cy'umutima w'abantu. Aha rero niko gukiranuka abantu benshi bagira, ariko Imana itazigera yemera. None nshuti zanjye, tugiye kugenda twige no gukiranuka kw'Imana uko ariko tutari twagera kuko gukiranuka kw'Imana buri muntu wese akeneye gutekereza ugukiranuka afite uko ariko, kugira ngo ijuru rikomeze rimurebe. Ibyo rero nk'uko nshuti turi gukomeza kubireba, uyu munyezaburi twumvishije imyanzuro yafashe, agerageza kwibombarika ariko birangira binaniranye. Mu gukomeza rero kunanirana, byaje kurangiza
avuze ati Imana umenyeshe iherezo ryanjye n'urugero rw'iminsi yanjye, menye uburyo ndi igikenya. Mwumve rero gukiranuka kw'abantu nk'uko twagiye tubibona, gukora ibintu bigaragara. Wenda tutari twinjira neza mu gukiranuka kw'Imana. Gukiranuka kw'abantu nimuzasoma mu butumwa bwiza, hari umugabo witwa Simoni umwe Yesu yari yarakijije ibibembe. Igihe abantu bazaga muri ibyo birori na Yesu nawe yari arimo, yageze aramubwira ati rero nagenda gutumira ngo azagende atumire abasambanyi, atumire abasoresha, atumire abakene n'abatindi, ngo ye kuzamutumira. Mwumve, aha rero ni ikintu gikomeye. Gukiranuka kw'abantu kuragenda kugatumira inshuti, abavandimwe, ariko ntabwo kugenda gutumira ngo gutumire abapagani baraho. Uko ni ugukiranuka kw'abantu. Abenshi rero ibintu bafite muri bo aba ari ugukiranuka kw'abantu, ugatumira umuntu kugira ngo nawe azagutumire, nukoresha ibirori, n'urwara azagusura. Ubwo bucuti nk'ubwo, ariko ubucuti burenze bigaragara. Ugukiranuka kw'abantu ko ntabwo kubasha kubikora. Niyo mpamvu rero iyo ni nkuko twabibonye, uko niko leta yigisha umuntu mujye mufashanya mu miryango. Niba wenda ari umuryango w'abantu runaka, bajye bagenda bafashanye, bagirana urukundo. Ariko hirya y'uwo muryango ugasanga ibyo bidakunze kuba. Ntabwo akenshi umudivantiste ashishikazwa no gufasha umugaturika, ahubwo umudive ku mudive, umugaturika ku wundi, umusepake ukwe n'ukwe. Mwumve uko ni ugukiranuka kw'abantu. Ibyo byitwa kwihugiraho. Y'ibyo rero abantu benshi babashije kubikora bumva ari byiza, ariko imbere y'Imana ntabwo ukora ugukiranuka kw'Imana, ubwo ni ugukiranuka kw'abantu. Nk'uko twabirebye muri rya somo nababwiye riri muri Luka igice cya 10, umutambyi igihe yari wenyine n'umurewi ntabwo yigeze agira ikintu yafashije uriya muntu, ariko yo asanga hari abantu benshi bahateraniye. Ntabwo yagombaga gutambuka kuko abantu bari kumuhanga amaso, yagombaga kugira ubutabazi atanga. Gukiranuka rero kw'abantu gukora ibintu kugira ngo abantu babarebe, ariko uko si ugukiranuka kw'Imana, uko aba ari ukw'abantu. Kandi uku niko akenshi twigishijwe. Umuntu yanga kuvuga nabi, akavuga ati se baragira ngo iki ko nsanzwe ndi umubwiriza, bari bubitekereze bate? Uko gukiranuka ni uko abantu imbere y'Imana ntabwo Imana ikwemera. Aha rero nshuti zanjye, ukeneye gutekereza gukiranuka ufite. Gukiranuka kw'abantu wenda dukomeze tunakumve muri Yohana 8:44, hari abo Yesu yise ngo ni abana ba Satani. Yabise abana ba Satani. Gukiranuka kw'abantu gushobora gutuma Imana ikubona nk'umwana wa Satani kandi uba mu rusengero. Mwumve uko ni ugukiranuka kw'abantu. Umuntu ugasanga amaze imyaka 20 adasiba hasengera. Niba asengera ku musozi atahasiba, niba asengera mu rusengero atahasiba, akazajya akora buri masaha atagenda agaruka. Ariko uko ari ugukiranuka kw'abantu bitewe n'akamenyero. Rimwe na rimwe kuko ariko yatojwe, ugasanga ari byo bintu akoramo. Ariko kugira ngo aneshe ibibi mu ntekerezo no mu migirire, ugasanga ibyo bidahaba. Uko rero aba ari ugukiranuka kw'abantu. Uko gukiranuka kw'abantu abantu benshi baragufite kandi kurabaryohera bakumva ari bitangaza. Uko gukiranuka kw'abantu ikibi cyako nimwiga neza ari kiriya gitekerezo cy'umusoresha hamwe n'umunyabyaha. Uramusoresha cyangwa se umukoresha w'ikoro hamwe n'umufarisayo. Umufarisayo yarasenze aravuga ati Imana ndagushima kuko nameze nk'abandi, ngewe niyiriza ubusa inshuro 3, ntanga kimwe mu 10, ndasenga n'ibindi byinshi. Ariko umukoresha w'ikoro we yarasenze aravuga ati Mana ngo undebe ndi umunyabyaha, nkeneye kubabarirwa nawe. Yesu yaravuze ngo muri abo babiri wahavuye atsindishirijwe. Byagaragaye yuko uramusoresha ari we wabashije kubabarirwa. Niyo mpamvu rero nshuti zanjye, weho uduteze amatwi, ukeneye gutekereza cyane ukareba uburyo Imana ibasha kukubona. Birashoboka yuko nawe waba wiyiriza ubusa, cyangwa se ukabutanga kimwe mu 10 nk'uko uramufarisayo nawe yabivugaga, ariko byaje kurangira Imana itabashije kumwemera. Imana ntiyamwemera, ahubwo yemera wa musoresha uri kuvuga ati nge ndi umunyabyaha. Gukiranuka kw'abantu rero gushobora gutuma umuntu yiyiriza ubusa.
rimwe na rimwe. Ariko ikibi cyo gukiranuka kw'abantu, iyo hari urugero wagezeho usigara uri kunenga bagenzi bawe ukavuga ati uyu we ngo nta nubwo akiza gusenga, ngo yabaye umupagani. Kandi nawe hari ibyaha ukora mu bwihisho, hari ibyaha ukora mu ntekerezo. Wareba mugenzi wawe wenda atagira ishyaka nk'iryo ugira mu rusengero, awenda atabwiriza nk'uko ubwiriza, ukagira ngo awenda ni nako gukiranuka ufite muri weho. Aha rero abantu bakeneye kumenya gukiranuka kw'abantu kugiye kuzakora ishyano. Abantu benshi niko bafite, bakabyitiranya n'uburyo Imana ibabona, ngo niyigiriza ubusa, buri sabato muragenda gusenga. Abandi benshi birata idini babarizwamo, uko ni ugukiranuka kw'abantu, ariko ni bakeya birata ko babayeho imibereho idakora ibyaha. Abo ni bakeya, usanga ahubwo ibyo birata ngo twebwe dusengera ku musozi. Mujye mwumva iyi radiyo, muzajya mwumva uburyo abantu birirwa batukana bari gushaka kubwira abandi yuko ibyo basenga ari bibi, ahubwo ngo bazaze bafatanye nabo. Uko ni ugukiranuka kw'abantu. Gukiranuka kw'Imana gutuma abantu bashyikirizwa Yesu. Ibi Imana ibane nawe kugira ngo ubashe kumenya gukiranuka waba ufite. Birashoboka uko waba ufite ushobora kugira ngo niko kuzima kandi Imana itakwemera. Nicyo rero turi gukomeza kureba kugira ngo twumve uko gukiranuka kw'Imana icyo ari cyo, nicyo gukiranuka kw'abantu ariko mumenye yuko abantu benshi bagiye kuzarimbuka bafite gukiranuka kw'abantu. Mu mwaka wa 70 ab'i Yerusalemu barimbutse bitewe no kugira gukiranuka kw'abantu. Kandi mureke mbabwire, umugambi Satani yize neza ni ukugira ngo abantu abakure mu bunyacyaha, maze cyangwa se bakure mu bapagani abajyane mu gukiranuka kw'abantu. Uwo niwo mugambi Satani yize neza. Kuko mureke mbabwire, iyo umuntu avuye mu kunywa inzoga akaza mu rusengero ariko naho ntahinduke, agira ngo aho hari yagize imibereho y'abari muri Yesu kandi ntayo. Niyo mpamvu abantu bakeneye kwibaza, bakibaza niba gukiranuka bafite ari uko Imana cyangwa ari uko abantu. Mureke twinjire hirya noneho twige gukiranuka kw'Imana uko ariko. Gukiranuka kw'Imana nk'uko tubibona mu Baroma igice cya 3. Pawulo wumve amagambo yanditse. Pawulo kuvuga aya magambo mu Baroma igice cya 3 umurongo wa 21 haranditse hati, ariko noneho hariho gukiranuka kw'Imana kwahishuwe, kudaheshwa n'amategeko, nubwo amategeko n'ibyahanuwe ari byo biguhamya. Ngo hariho gukiranuka kw'Imana kwahishuwe. Iyo Pawulo avuga ngo kwahishuwe, burya abagaragaza yuko abantu benshi kugihishwe. Ariko Pawulo aravuze ati kwarahishuwe. Abantu rero basobanukirwe iri jambo kugira ngo nabo babashe kugira gukiranuka kandi kwahishuwe. Nawe ubashe kuguhishurirwa, kuko birashoboka yuko kwaba kugihishwe. Mureke mbabwire, abafite kugukiranuka kw'Imana, ifundo rya mbere cyangwa se fondasiyo yako ni uko umuntu abanza akamenya yuko ari umunyabyaha. Muzabisoma muri Yesaya igice cya 64, igitabo cya Yesaya igice cya 64, Yesaya igice cya 64 umurongo n'uwa 5 haranditse amagambo nakunze kandi ngira ngo nawe utekereze, ngo kuko twese twahindutse abanduye kandi nibyo twakiranutsemo byose bimeze nk'ubushwambagara bufite ibizinga. Twese turaba nk'ibibabi kandi gukiranirwa kwacu kudutwara nk'umuyaga. Aho gukiranuka kw'Imana kwaje nuko kukwereka gukiranuka kw'abantu kukakwerekana nk'ubushwambagara. Kwa gukiranuka wumvaga niba watangaga amaturo, niba wiyirizaga ubusa, rimwe na rimwe nawe ukumva uzajya mu ijuru bitewe hari n'inshingano bagutoreye mu idini. Wabireba bitewe n'ukuri intumwa, bitewe n'ukuri pasitoro, bitewe n'uko umaze igihe kinini uri umukuru w'itorero. Uko ni ugukiranuka kw'abantu. Yo gukiranuka kw'Imana kwaje guhita kukwereka yuko ibyo byose ari imfabusa, bitewe n'uko Yesaya yaravuze ati ibyaha bivanze no guterana kwera bikurweho. Y'Imana rero igiye kuza ihita ikwereka yuko ibyo byose nubwo wabikoze, warabikoze ariko ufite ibyaha mu mutima. Kandi iyo ibyaha biri mu mutima wawe, ibyo wakoze byose bihinduka imfabusa. Mwumve rero gukiranuka kw'Imana aho gutangirira. Abantu benshi rero kugeza iyi saha bariho ariko bari mu gukiranuka kw'abantu badafite gukiranuka kw'Imana. Muzirikane isomo twasomye muri ya Zaburi ya 39. Twaje kubona uriya munyezabura avuze ati ngo Mana ngwino unyereke ububi bw'umutima wanjye, umenye
unesha uburyo ndi igikenya. Burya yari yararangije gusobanukirwa yuko gukiranuka yagerageje kwananiranye. Amaze kubona rero uburyo byamunaniye, aravuga ati ahubwo Mana nkeneye uburyo unyereka uburyo ndi igikenya. Aho rero gukiranuka kw'Imana kwari gutangiye kugira ibikorwa bikora muri we. Niyo mpamvu abaduteza amatwi, ese wewe gukiranuka kw'Imana aho hantu hari hatangira kuboneka muri weho? Ujya wibaza impamvu Pawulo mu Baroma 7:24 yavuze ati mbonye ishyano ngo ninde wankiza uyu mubiri untera urupfu. Wumve gukiranuka kw'Imana uburyo gutangira kwandika gukiranuka kw'abantu bikuba na zeru. Umuntu agatangira kubona, agatangira gutekereza ibyo yari arimo akabibona nk'ikibazo. Aha rero nicyo kintu Imana ishaka kugukorera, ishaka kuguha gukiranuka kwayo, ariko ntabwo yaguha gukiranuka kwayo ugitsimbariye mu gukiranuka kw'abantu. Kandi gukiranuka kw'abantu ntabwo bisaba kugira ngo Yesu ature mu muntu, oya, ahubwo bisaba n'imyanzuro umuntu ubwe yifatira, akavuga ati noneho kuko numvishije iki cyigisho ndagerageza nkora ntya, maze rimwe na rimwe bimwe ukabikora ariko umutima wawe utahindutse. Ariko gukiranuka kw'Imana gutangiye mu mibereho, umuntu atangira kwizinuka akavuga ati data ntacyo ndicyo, ngenda umunyabyaha, nje imbere yawe kugira ngo ngizwe nawe. Mureke ari nacyo kintu nababwiye, abasambanyi nka ba Mariya, abajura nka ba Zakayo, abo byaraboroheraga kwakira Yesu. Ariko abantu b'abafarisayo nka ba Nikodemu, uriya musore w'umutunzi, abo byarabagoraga cyane, kuko byasangaga abenshi basenga ariko gasenga umutima utarahindutse. Nka Nikodemu Yesu yamubwiye ko atabyawe ubwa kabiri, ariko bitewe n'amafaranga yatangaga, bitewe n'uburyo yubakaga insengero, abantu baramubwiraga ngo ni umuntu w'Imana. Mwumve rero kwa gukiranuka kw'abantu. Ariko akimara guhura na Yesu, Yesu amwereka yuko ibyo yakoze byose ari impfabusa. Aho rero niho gukiranuka kw'Imana kwari kugiye gutangirira kuboneka muri we. Aho gukiranuka kw'Imana kugiye gutangira kwinjira mu muntu, abantu batangira kuvuga nk'intumwa ku munsi wa Pentekote. Ku munsi wa Pentekote mu byakozwe n'intumwa igice cya 2 umurongo wa 39, mujye mutekereza impamvu aba bantu bavuze aya magambo. Ku munsi wa Pentekote baje kuvuga amagambo nakunze mu byakozwe n'intumwa 2:39-37, ngo abo bantu bose bumvise ibyo bibacumita mu mitima, nuko babaza Petero n'izindi ntumwa bati bagabo bene data tugire dute? Aya magambo ngo bagabo bene data tugire dute byatewe n'ikibwirizwa cya Petero. Petero yarabwirije abereka uburyo bishe Yesu. Bamaze kubibona babona ari abanyabyaha, batangira gutaka baravuga ati none tugire dute? Burya aha biba bitangiye kugaragaza yuko gukiranuka kw'Imana kwatangiye gukorera mu mibereho y'umuntu. Bene uyu muntu rero ntabwo ashimishwa nuko bamutoye mu sinagogi, ntabwo ashimishwa nuko ari umubwiriza, ntabwo ashimishwa nuko ari umuririmbyi, kuko ibintu gukiranuka kw'abantu. Aho gatangira yibaza akavuga ati se Mana, ibi byaha nabikizwa nte? Hirya yuko izi nshingano nazikoze, ko nazikoze umutima wanjye ukirimo ibyaha. Uyu muntu rero abura amahoro, agashaka uburyo bwose yakomatana n'Imana, maze agasanga Uwiteka ngo Uwiteka mukize. Aha ni iryo pfundo rya mbere ritangirana mu gukiranuka kw'Imana. Ariko gukiranuka kw'abantu ibyo byo ntabwo kukwibaza. Gukiranuka kw'abantu ko iteka umuntu abashaka gukora kugira bamushime, kugira ari ishyaka rigaragara. Mureke mbabwire kwa gukiranuka kw'abantu, nimusoma neza amagambo Pawulo yandikiye Abakorinto, aya magambo Pawulo ayabandikira yarantangaje cyane. Yaje kubabwira amagambo y'urwa kabiri rw'Abakorinto. Aya magambo yarambabaje ariko aranantangaza. Ntabwo aho ni mu Baroma, aho yabwiye abantu aravuga ati mwumve aya magambo mu Baroma igice cya 10, yaramwanditse ati bene data ibyo umutima wanjye wifuza ni ibyo nsabira Abisirayeli ku Mana, ni ukugira ngo bakizwe. Ngo ndabahamya yuko bafite ishyaka ry'Imana ariko ritava mu bwenge, kubwo ubwo bari batazi gukiranuka kw'Imana uko ariko bagerageje kwihangira gukiranuka kwabo ubwabo, bituma basuzugura gukiranuka kw'Imana. Mwumve agahinda Pawulo yari afite. Ntabwo Pawulo agahinda yari afite ari uko aba bantu batakiranukaga, oya, bari bafite gukiranuka ariko ari gukiranuka kw'abantu. None Pawulo igihe abigishaga gukiranuka kw'Imana byaje kurangira gukiranuka kwabo banze kukureka,
maze baguma mu gukiranuka kw'abantu. Mureke mbabwire, hari ugukiranuka kw'abantu kutemewe ariko hakaboneka no gukiranuka kw'Imana kwemewe. Uko gukiranuka kw'abantu rero usanga ari nako abantu benshi bakunda ariko kuzarimbuza benshi. Pawulo arataka aravuga ati ubwo batari bazi gukiranuka kw'Imana, twagerageje kubabwira uko Imana barakwanga, bashaka kugundira uko gukiranuka kw'abantu. None nshuti yanjye, weho aho ntabwo uri bugume mu uko gukiranuka kw'abantu, kuzajya ukomeza kugenda mu rusengero ku Sabato ariko ibyaha bitarihanwe, gushimishwa nuko bakwita ngo umudiyakoni ariko ishyari n'urwango bitarigeze bicika, maze ukabigenderaho ukumva nta kibazo bitwaye. Wumve rero gukiranuka kw'Imana, Imana ishaka kukuguha ariko ntabwo iri buguguhe hakiri ibintu byinshi ubishingikirizaho, ahubwo iyo ishaka kukuguha itangira kukwereka yuko ibyo wakoze byose byari imfabusa, maze ugasanga Uwiteka ukavuga ati data warangije kubimbwira yuko muri Yesaya 64:5 handutsemo yuko ibyo twagerageje gukiranuka byose ari ubushwambagara. Ibyo twagerageje gukiranuka ari ubushwambagara rimwe na rimwe ni ugukomeza kukwita umuntu w'Imana kandi hari ikibazo. None nshuti yanjye, ibyawe bimeze bite? Tuzirikane rya somo twahereyeho aho Yesu yabwiye abantu ngo nitutagira gukiranuka kurenze uko abanditsi n'abafarisayo nta bwami bwo mu ijuru dufite. Uko gukiranuka kurenze umuntu yakwibaza ni ukuhe, ari nacyo kintu turi kureba. Uko gukiranuka kurenze ni ugukiranuka kw'Imana. Mureke dukomeze dusome muri Matayo 5:21. Aya magambo yaramfashije aho uyu muntu yanditse. Matayo yaranditse ati, ni amagambo yanditse ya Yesu, ngo mwumvise ko abakera babwiwe ngo ntukice, uwica akwiriye guhanwa n'abacamanza, ariko njyeweho ndababwira yuko umuntu wese urakarira mwene se akwiriye guhanwa n'abacamanza. Uzatuka mwene se ati wamupfuwe akwiriye guhanirwa mu rukiko, uzabwira mwene se ati wagicucuwe akwiriye gushyirwa mu muriro w'igihonomo. Mwumve gukiranuka kurenza uko abanditsi n'abafarisayo, cyangwa se gukiranuka kurenza uko abantu. Iyo abantu yarebye atishe agira ngo ntabwo ari ku rubanza rwo kwica, ariko hano baratubwira bati ngo nunavuga waducucuwe ngo nawe ni umwicanyi, ngo ubwiye mwene se akamubwira ngo wamupfuwe, none we kuduteza amatwi. Ayo magambo ntabwo waba uyavuga. None se kuba utarafashe umupanga ngo wice uri kugira yuko Imana ahari itakubara nk'umwicanyi? Mwumve rero gukiranuka kurenza uko abantu ntabwo kurangirira ku bikorwa gusa, ahubwo n'ibyiyumviro biri imbere mu mutima. Aha rero iyo abantu benshi badakora ibi bikorwa bigaragara bagira ngo ubwo ngo bakiriye gukiranuka kw'Imana. Iyo abantu barebye bataricanye ariko bahora batuka abandi ngo nabapfu, ngo ni ibigoryi, bagira ngo ubwo ngo ni bazima kandi nabo ubwabo Imana ibabona nk'abicanye. Niyo mpamvu rero nshuti yanjye, gukiranuka ufite birashoboka yuko kwaba ari ukugaragara ariko atari gukiranuka kw'Imana. Niyo mpamvu nubwo wibwira ngo uzajya mu ijuru bitewe n'idini ubarizwamo, njyewe mfite impungenge yuko ibyo wibwira ngo ni ugukizwa atari ugukizwa nyakuri. None bite byawe? N'ubundi utekereza ute washaka uburyo wakiza imibereho yawe? Wumve rero ibyo twigaga. Nusoma ku murongo wa 27 w'icyo gice cya 5 haranditse hati, mwumvise ko byavuzwe ngo ntugasambane, njyewe ndababwira yuko umuntu wese ureba umugore akamwifuza aba amaze gusambana nawe mu mutima. Mwumve aya magambo ngo mwumvise yuko byavuzwe ngo ntugasambane, ngo ariko ntunakubita ijisho agatangira kwifuza uwo mugore ngo aba yarangije gusambana. Weke ibyifuzo byawe nawe aho ntabwo wabura umusambanyi. Iyo abantu benshi rero babona badasambana ku mugaragaro, ariko rimwe na rimwe intekerezo zabo n'imigambi byabo rimwe na rimwe bikunda ubusambanyi, bagira ngo ubwo ngo barikanye. Uko ni ugukiranuka kw'abanditsi nuko abafarisayo, cyangwa gukiranuka kw'abantu. Imana rero iri gushaka kugutunganya idahereye inyuma, ahubwo ihereye mu mibereho yawe kugira ngo iguhe gukiranuka kuzima. Mureke mbabwira, aba bantu bafite gukiranuka kw'abantu ntabwo babana nabo mu ijuru ngo bikunde, kuko mu bigaragarira amaso y'abantu bababona nk'inyangamugayo ariko mu mitima yabo ari ibiboze. Imana rero iri gushaka kuguhindura mu mutima kugira ngo none iyo mpumuro nziza yatangiriye mu mutima isabe imbere, isabe n'abakubona bose. None bimeze bite mu mibereho yawe? Gukiranuka ufite nukuye? Nuko Imana cyangwa nuko abantu? Nkuko rero twabibonaga aho gukiranuka kw'Imana kwatangiye kugera mu mibereho, umuntu atangira kuvuga ati mbonye ishyano, ninde wankiza uyu mubiri untera urupfu? Bitewe n'iki? Arareba akareba nubwo adasambana ariko intekerezo ze akabona yuko zamunaniye. Yareba uburyo atica ariko n'uburyo ibitutsi yirirwa tukana byamunaniye akabona yuko nawe ari umwicanyi. Maze none umuntu ubwe ibyo bikamuyobera akavuga ati
nubwo maze igihe kinini bantorera inshingano z'idini, yewe rimwe na rimwe nkaba nshishikariza abantu gutanga icya cumi kandi nkagitanga, ariko ndi umunyabyaha. Bene uwo muntu rero ahora iteka ashakashaka mu maso y'Imana akavuga ati data, inzu uko ndi nta kindi cyankiza, nkeneye mu maso yawe, nkeneye kugira ngo umpindure. None abaduteza amatwi, weho gukiranuka ufite ni ukuhe? Ese ni uko abantu, ni uko Imana? Mureke mbabwire rero nk'uko twabirebaga, uyu muntu warangije kubona yuko ari umunyabyaha, uyu muntu warangije kubona yuko ibyo yakoze bivanzemo n'ibyaha, ntabwo ashimishwa no gukiranuka kw'abantu, ntabwo ashimishwa no gukiranuka kugaragarira amaso, ahubwo ashimishwa no kugira ngo Imana ibashe kumutunganya. Icyo rero nicyo kintu turi kureba. Bene uyu muntu rero yakomeje kwegera Imana. Mureke tubirebe. Petero bakimara kumubaza ngo bagabo bene data tugire dute, hari igisubizo yabashije kubaha. Ayo magambo niyo ngira ngo mbabwire mu Byakozwe n'Intumwa igice cya 2, niko ku murongo wa 19, Byakozwe n'Intumwa 3, niko Pawulo yagezeho abwira abantu ku murongo wa 19, ni Petero ngo nuko mwihane muhindukire ibyaha byanyu bihanagurwe, mu minsi yo guhemburwa ibone kwiza ituruka ku Mwami Imana. Bene aba bantu bihana ibicumuro byabo. Mwari muzi yuko buryo ukeneye no kwihana igihe cyose wabaye gusenga ariko ishyari ritarigeze rigenda, ibyo nabyo ukeneye kubyihana, kuko akomeje kubeshya abantu unagira ngo uranabeshya n'Imana. Aba rero barihana bakatura ibyaha imbere yabo, bakagenda imbere y'Imana kugeza aho Imana iri bubakirize. None wehe ibyawe bimeze bite? Ukuriro gukiranuka kw'abantu niko amadini yigisha. Amadini abwiriza abantu akababwira ati mujye mugerageza mwibombarike, mujye mugerageza mubikore mutya, ariko bigasanga ari ukwibombarika ariko minzani mu bitekerezo bitarigeze bihinduka. Abantu rero bameze batya burya nubwo bashobora kubikora igihe runaka, ariko bijya birangira ubupagani bwabo bugaragaye. None wehe ibyawe bimeze bite? Washaka gukiranuka kuzima, washaka uburyo bwose Imana yakubona. Erega niyo mpamvu twarebaga muri Mateyo 23, nimusoma bari abanditsi n'abafarisayo, Yesu yakomeje kubita n'indyarya, ababona nk'inkozi z'ibibi bitewe nuko bagaragaraga inyuma, bakagaragara yuko ari beza ariko Imana itabibona. Ayo magambo mvuze muzayabona muri Mateyo 23 k'uyu murongo, Mateyo 23 k'uyu murongo wa 25, ahanditse ati mwebwe banditsi n'abafarisayo mwandyarya mwe muzabona ishyano, kuko mwoza inyuma y'igikombe y'imbehe, ariko imbere yabyo huzuye ubwambuzi bwanyu no kutirinda. Wa mufarisayo uhumye we, banza woza imbere y'igikombe n'imbehe, inyuma yabyo habone kuba heza. Wumve inama Yesu Kristo yatanze yuko inama kugira ngo abantu babanze boze inyuma, ahubwo babanza bakoza imbere mu gikombe cyangwa se imbere mu mutima, ngo niko n'inyuma nako hazabanza hakaba heza. None urebye twebwe awenda nawe wigenzure, birashoboka yuko inyuma haba hakiri kabi, ariko ugashaka kugira ngo abantu bakomeze bakugirire icyizere nk'umuntu w'Imana, ugasanga ariko mu mutima, mu ntekerezo ugasanga nta guhinduka kwigeze kuhaba. Rimwe na rimwe wareba ibyo ugambirira ukabona ari nk'iby'abandi bose badasenga, ariko ejo mukanya ukaba ugiye gutangira isabato, mukanya ukaba ugiye gutangira kubwiriza abantu ibyo udafite. None nshuti yanjye, uko gukiranuka nk'uko ubona amaherezo kuzakubyarira iki? Washaka gukiranuka kw'Imana, aho umuntu aririra imbere y'Imana akavuga ati data, nubwo maze igihe kinini mvuga yuko nsenga, ariko haracyari inenge nyinshi mu mibereho yanjye, inje imbere yawe kugira ngo nkizwe nawe. Mureke mbabwire, bene abo bantu Yesu abaha isezerano muri Yesaya 1:18, akababwira ati ngo nasi ibyaha byanyu byatukura tukutuku, ngo birahinduka umweru bise na shereki, ngo nubwo byamba bibi bimeze bite, ngo birahinduka nk'ubwoya bw'intama bwera. Nguko byamera kose, mwumve ari amagambo, nubwo byatukura Uwiteka yiteguye kukubabarira by'ukuri. Mwumve rero, aya ni amasezerano y'abantu bashaka gukiranuka kw'Imana mu mibereho, begera Uwiteka maze Uwiteka akabakiza. None abantu baduteze amatwi, gukiranuka ufite ni ukuhe? Ese gukiranuka ufite aho ntabwo wabutekereza yuko ari ukw'Imana kandi ari gukiranuka kw'abantu, ari imyanzuro rimwe na rimwe abantu bafata? Mureke mbabwire, mwari muzi yuko hari abantu badasenga ariko bafashe imyanzuro yuko batanywa inzoga. Rimwe na rimwe umuntu ntasenge ariko ugasanga afite imico myiza runaka.
rero ibyo rimwe na rimwe nawe ubibonaho we kuzagira ngo bisobanuye gukiranuka kw'Imana. Gukiranuka kw'Imana kubanzirizwa igihe umwuka wera yatangiye kukurondora, igihe umwuka wera yatangiye gutsinda umutima wawe, niko umuntu yibonaho yuko ari umunyabyaha. Rimwe na rimwe na bya bindi yibwiraga yuko ari byiza akatangira kubona yuko byanduye. Uyu rero ni wowe wenyine Yesu Kristo yabasha gukiza. Nshuti yanjye, mwebwe muduteze amatwi, mugikeneye kugenzura ukibaza muri uko gukiranuka kubiri uko ufite mu nukuye. Ariko nuko twarebye uko gukiranuka kutemerwa n'Imana, ariko gukiranuka kw'abantu harimo abantu batakugira. Rimwe na rimwe ugasanga nibi bintu turi kuganira we ahora yiyandarika, ugasanga wenda ni n'umusinzi cyangwa se ugasanga ni umusambanyi, ugasanga nibi bigaragara nabyo byarananiranye. Uyu buryo biba bigaragara yuko nawe ari umupagani. Nkuko rero yaba usenga yaba n'udasenga, yaba usengera mu idini runaka, twebwe umugambi w'iki kiganiro ni kugira ngo usange Uwiteka maze Uwiteka buhindure. Nshuti zanjye, mwebwe muduteze amatwi, Yesu Kristo yiteguye kugukiza, ariko ntabwo azagukiza hakiri ibintu runaka wumva uri mwiza kuri byo. Yesu akiza abantu bazi yuko ari abanyabyaha, akiza abantu bazi yuko ari abanyabyaha hose. Igihe umuntu acyumva yuko uko biri hari ibintu runaka yagezeho, ntabwo Yesu Kristo yabasha kumukiza. Nibyo rero twarebaga ibyo gukiranuka kw'Imana, uburyo umuntu warangije kumenya yuko ari umunyabyaha asanga Uwiteka, kandi Uwiteka akahava amukijije. Niyo magambo tubona muri Matayo 11. Iri somo nkunda kurikoresha kandi nzanakomeza ndikoreshe muri Matayo 11 umurongo wa 28. Matayo 11 umurongo wa 28 ahanditse hati, mwese abarushye n'abaremerewe nimuze munsange ndabaruhura. Abani bande Yesu aruhura ni babandi barangije kumenya yuko ari abanyabyaha. Bene uyu muntu rero mureke mbabwire, ntabwo iyo yagiye mu rusengero ntabwo ahora ashimishwa nuko abantu bamutaka. Oya, we abazi yuko ari mubi cyane maze agasanga Uwiteka. Uyu muntu abarushya abaremerewe, aba nibo Yesu yabwiye ngo ahirwa bashavura. Nuko burya bafite ikibazo gikomeye, kandi ngo bene abo bashavura barahozwa. None nawe wabubarizwa muri abo bantu? Ese nawe uri kumva ari ikintu ukeneye mu mibereho yawe? Waba ukeneye gukiranuka kw'Imana? Nicyo turi kumva rero. Niba nawe ugukeneye, sanga Uwiteka maze Yesu Kristo akuruhure. Uyu ni wowe wenyine ubasha gutanga uko gukiranuka maze kukaza mu mibereho y'umuntu. Mbega umunezero nawe Yesu aramutse kuguhaye. Uku gukiranuka Yesu yaragufite kandi na n'Isara cyagutanga. Ariko abafarisayo bo mu gihe cya Yesu benshi bubahaga isabato, benshi bakoraga ibintu runaka ariko bakabikora imibereho yabo itarahindutse. Iki ni nacyo kibazo gikomeye cyane. Yaba abasepake babwiriza, yaba baba mu nsengero zarizo zose, yaba abadive, yaba abatampera, aba bagorozi birirwa nabo murabazi byabo, abo bose bakora ibikorwa runaka ariko bakabikorana inaringe. Ibi rero nicyo kibazo gikomeye. Ubu abantu benshi bagiye kuzarimbuka, bateze umurongo ugiye kuzajya muri Gihonomu. None weho ko abantu benshi bagiye kurimbuka ariko basenga, uri kubona weho uzarukira? Niyo mpamvu rero niba ushaka kurukira, we gushaka kugira ngo ushimwe n'abantu, kuko ibyo abantu rimwe na rimwe bibashimisha ntabwo ari byo bintu Imana ibishimwa nabyo. Ahubwo weho wegera Imana uvuga ati, noneho Mana, ngewe uri kubona gukiranuka nkeneye ari ukuye? Ese Mana, uri kubona ngewe meze nte? Aho nugenda utyo Imana izabasha kugukiza kandi izagutunganya. Uku gukiranuka rero kw'abantu nkuko kw'Imana nkuko twakubonye, Imana ni ukwikiza umuntu. Uyu muntu wabashije gukizwa na Yesu, wabashije guhishurirwa ibyaha na Yesu, Yesu Kristo akabimubabarira byose yakoze. Burya aba ari intangiriro, ntabwo birangiriraho. Nkuko tubisoma amagambo ari mu Bagalatiya, amagambo nakunze cyane, aho Pawulo yanditse amagambo yanshimishije na benshi kandi arabashimisha, aho yatanze ubuhamya bwe ku giti cye mu Bagalatiya igice cya 2. Yaranditse ati, nabambanywe na Kristo ariko ndiho, nyamara sinjye uriho ahubwo ni Kristo uriho muri nge. Ibyo nkora byose nkiriho mu mubiri mbikoreshwa no kwizera umwana w'Imana wankunze akanyitangira. Mwumve uku gukiranuka kw'Imana burya nako kurakura mu mibereho y'umuntu, agasigara noneho aho umuntu
kutakihari, ahubwo ari Kristo uriho muri we. Mwumve rero uyu niwo mugabane nkushakaho we kuneza amatwi. Imana iri gushaka kugira ngo we gukomeza kubabwamo na Satani, ahubwo Yesu Kristo ari we aze ature muri weho. Abantu bajya bakubona be kuzajya bakubona, ahubwo bajye bareba Kristo utuye muri weho. Mureke mbabwire, Yesu Kristo natura muri weho, niko iyo mirimo buryo uzayikora, kandi ukayikora atari wowe yikoresheje, ahubwo ukayikora Yesu Kristo atuye muri weho. Abantu benshi bari gukora ibintu badafite Yesu, bizarangira Yesu ababwiye ati nimumve imbere sinigeze kubamenya. Azongeraho anababwire yuko ari n'inkozi z'ibibi, kandi barakoze ibintu byinshi ariko abita inkozi z'ibibi, kuko babikoraga badafite Yesu Kristo muri bo. Rero kugira Yesu Kristo atahe muri weho, mureke mbabwire, birasaba kugira ngo wegere Imana, uvuga ati Imana ndarambiwe. Kugeza igihe cyose bakomeje kunyita umuntu w'Imana, kugeza igihe cyose bakomeje kumbona nk'umuntu usenga kandi ntasenga by'ukuri, inzi imbere yawe kugira ngo mpindurwe nawe. Reka nkubwire, Yesu Kristo azagukiza kandi azagutunganya. Niyo mpamvu ukeneye gutakariza abantu icyizere, ahubwo ugasanga Uwiteka akaguhindura. Ibyo rero nibyo bintu musabira. Pawulo rero amaze kwinira, amaze gusanga yuko ari umunyabyaha, amaze gutaka ngo abonye ishyano ngo ninde wamukiza, yaje gushima Imana, ari kuvuga ati Imana ishimwe irankiza ku bwa Yesu. Yasanze Uwiteka maze Yesu Kristo aramukiza. Akimara gukizwa na Yesu ibyaha yakoze byose, ari nacyo kintu nawe nkurarikira kugira ngo usange Yesu agukize ibyaha byose. Yasigaye ari kuvuga ati si njye uriho, ahubwo ni Kristo uriho muri njye. Nshuti yanjye, nawe ukeneye kugira ngo Yesu azatahe muri weho. Agiraho aravuga ati ibyo akora byose akiriho ngo abikoreshwa no kwizera Yesu. Ntabwo yavuze ngo ibyo akora byinshi, ahubwo yavuze ngo ibyo akora byose. Kuvuga ngo ibyo akora byose nta na kimwe burya atakoraga adafashishijwemo na Yesu Kristo. None weho uduteze amatwi, ibyo ukora ubikoreshwa no kwizera Yesu, cyangwa ibyo ukora ubikoreshwa n'umutima wa kamere? Mwari muzi yuko hari ibikorwa byiza mu bigaragara dukora kugira ngo abantu baturebe, rimwe na rimwe kugira ngo abantu bagushime. Ibyo rero nta na kimwe Yesu Kristo yitaho. Niyo mpamvu hano bari kutubwira yuko dukeneye kugira gukiranuka kurenza uko abanditsi n'abafarisayo. Ese weho gukiranuka ufite ni ukuhe? Nawe kurenza uko abanditsi n'abafarisayo ufite gukiranuka Imana ishima. Uko rero niko gukiranuka njyewe nkurarikira, kandi reka nshime Imana yuko ubu Yesu Kristo ari kuguha abantu benshi. Uko gukiranuka niko Yesu yabwiye abantu. Amagambo muri busome muri Matayo igice cya 5, Matayo igice cya 5, Yesu yabwiye abantu ikintu gikomeye muri Matayo 5. Aya magambo narayakunze, arandika ati ku murongo wa 48 ngo namwe mube mukiranutse nkuko so mu ijuru akiranuka. Yesu ashaka kugira ngo dukiranuke nkuko Imana ikiranuka, ntabwo ashaka gukiranuka nkuko pastor akiranuka. Mureke mbabwire, nkuko muzabisoma mu bitabo byinshi, hari ibitabo by'umwuka w'ubuhanuzi muzabisomamo ngo buryo ngo abagabura benshi, ngo abapastor benshi ngo bazahanwa ngo inkubwe 10, ngo bazababazwa ku rwego rutangaje, abatarabwiraga abandi ubutumwa bwiza bwo guhinduka, abashimishwaga no kubwira abantu ibyo kwihana kw'amajyejuru. Niyo mpamvu rero gukiranuka dusabwa ntabwo ari uko umuyobozi w'idini aho usengera, ahubwo gukiranuka dusabwa no gukiranuka nk'uko Imana ikiranuka. Bene abo rero nibo bazabana mu ijuru n'Imana yo mu ijuru. Ntabwo ari ugukiranuka kw'abamarayika, ahubwo ni ugukiranuka kw'Imana kwayo. Tube dukiranutse nkuko so data wo mu ijuru akiranuka. Nshuti yanjye wowe duteze amatwi, jya imbere y'Imana kugira ngo Imana ibashe kugukorera ibikomeye. Birashoboka yuko ibyo waba wibwira yuko ari ugukiranuka Imana itabyemera. Niyo mpamvu rero nshuti yanjye, nkuko twagiye tunabibona, ukeneye kugenda imbere y'Imana kugira ngo ijuru ribashe kugira icyo rigukorera. Twarebaga rero gukiranuka kw'Imana uko ariko no gukiranuka kw'abantu uko ariko. Muri uko gukiranuka kubiri rero byose byitwa gukiranuka, ariko gukiranuka Imana ishima ni ukwayo, kandi uko kwayo niko kugomba kuza mu mibereho yacu. Uko gukiranuka kw'Imana turi hafi kugera ku musozo w'ikiganiro cyacu. Niko dusoma muri Matayo igice cya 6, haranditse amagambo nkunda cyane. Haranditse ku murongo wa 10 ngo ubwami bwawe buze, ibyo ushaka bibe mu isi nkuko biba mu ijuru. Ubwami bwawe buze, ibyo ushaka bibe mu isi nkuko biba mu ijuru. Ibi biba mu isi nta bindi no gukiranuka. Ibyo rero nibyo bigomba kuza no mu isi.
ibyo biba mu ijuru ni ugukiranuka, nibyo bigomba kuza mu isi. Kandi tuzirikane yuko Yesu hirya yuko yapfuye ku musaraba w'i Karuvari akamara iminsi 3 mu gituro, ubu ntabwo akiri mu gituro, yarazutse. Amaze kuzuka yamaze iminsi igera muri 40 ari ku isi, nyuma agenda mu ijuru. Iyi saha tuvugana ari mu ijuru. Rero yavuye mu isi akiranutse maze agenda mu ijuru, kandi kugeza iyi saha nubwo ari mu ijuru ari kure. Muzasoma ngo yagiye kudutegurira ahacu kugira ngo ahari natwe tuzabeyo. Burya Yesu Kristo ubu ari mu ijuru kugira ngo ategure imitima yacu, kugira ngo iyi mitima yacu izagende mu ijuru. Nkuko rero twagiye dukomeza kubireba, ikibabaje Imana cyane gikomeye nuko abantu benshi bakunda mu ijuru ariko ntibakunda imibereho yabo mu ijuru. Imana iri gushaka kubanza kuguha imico yabo mu ijuru, ikabanza ikaguha gukiranuka kwabo mu ijuru, kugira ngo uzagende mu ijuru usabane nabo mu ijuru. Ibyo rero ni ibintu bikomeye cyane. Mureke mbabwire, kugira ngo umuntu agende muri Amerika biba bimusaba kugira ngo abe afite ibyangombwa byo kujya muri Amerika. Kugira ngo umuntu agende muri Afurika y'Epfo aba agomba kugira ibyangombwa byo muri Afurika y'Epfo. Ni nako rero kugira ngo umuntu ajye mu ijuru birasaba kugira ngo agire imico yabo mu ijuru, agire gukiranuka kwabo mu ijuru. Kandi twaje kukubona no gukiranuka nkuko data wo mu ijuru akiranuka. Rero mwanshuti zanjye mwebwe muduteze amatwi, mukomeze mwomatane n'Imana. Imana iri gushaka kuguko gukiranuka, ariko nkuko twagiye tubibona ntabwo iby'Imana ari nk'imboga zimeza aho zibonye, oya, ahubwo nkuko twagiye tubibona muzanshaka mumbone nimunshakana umutima wanyu wose. Iri ni isezerano yuko nuyishakana Imana umutima wawe wose, Imana izaguha byose, kuko baranditse ngo Imana iratanga ngo itishama kandi itikanyiza. Niyo mpamvu rero iyo Mana itanga ntabwo yabihaye Pawulo gusa, ahubwo nawe yiteguye kubiguha. Tugera ku musozo isomo dusorejeho maze tugasenga, nyuma tugabaha umwanya wo kuhamagara kugira ngo dukomeze twumvikane ku iki cyigisho. Yesaya igice cya 55, Yesaya 55 ku murongo, Yesaya 55 ku uyu murongo wa 6 haranditse hati: nimushake Uwiteka bigishoboka kwabonwa, nimumwambaze akiri bugufi. Ngo nidushaka Uwiteka bigishoboka kwabona, tumwambaze akiri bugufi. Umunyabyaha nareka ingeso ze, ukiranirwa areka ibyo yibwira, agarukira Uwiteka nawe aramugirira ibambe, agarukira Imana yacu kuko izamubabarira rwose pe. Mwumve aya magambo uburyo atangaje. Umunyabyaha nareka ingeso ze, ukiranirwa areka ibyo yibwira, ahubwo agarukira Uwiteka. Yesu rero ari ku ntebe y'imbabazi, yiteguye kuguha ibyakunaniye. Ibyakunaniye nta bindi ni ugukiranuka, ibyo ushoboye byo ni ugukiranirwa, cyabikoze no kwigira intungane cyangwa se kwihangira gukiranuka, cyangwa se kwa gukiranuka kw'abantu. Ibyo byurabishoboye, ushoboye kwiyumanganya, ariko kwiyumanganya ntabwo ariko gukiranuka kw'Imana. Rero ibyo byakunaniye ku gukiranuka, hano bari kutubwira ngo ugarukire Uwiteka, mbwira kugirira ibambe rwose pe. Muri make yiteguye kukubabarira, maze ibyaha byawe byose bikava, ukakira gukiranuka kw'Imana. Ku murongo wa 3 baranditse ngo nimutege amatwi muze aho ndi munyumve, ubugingo bwanyu bubone kubaho, nanya nzasezerana namwe isezerano rihoraho, ari ryo mbabazi zidahwema Dawidi yasezeranijwe. Ngo nidutege amatwi tuze ahari, uwo ni Yesu, ubugingo bwacu bubone kubaho. N'ubundi nta ubugingo bwacu bwarapfuye kuva Adamu yacumura, abamukomoseho bose burya bavuta ari intumbi mu by'agakiza. Ariko reka icyo dushimira Imana nuko icyamuzanye ari ukugira ngo abo bantu bapfuye mu by'agakiza bahindure bazima mu by'agakiza. Abo rero abo bahindutse bazima, hari isezerano bavuze ngo nibo kuzuka n'ubugingo. Uwapfuye ngo birashoboka yuko yakongera akabaho. Rero uzirikane yuko burya ushobora kuba ubyukora byose, ushobora kuba ubikora ariko uri intumbi, ukabusenga ariko Imana itabyemera. Rero nubwo umeze utyo, Imana yiteguye kuguhindura maze ukagira gukiranuka kw'Imana, ugasigara utariho ahubwo ari Kristo uriho muri weho. Ijuru rikomeze ribane nawe, rikumvisha iby'umuntu ibirenze uko umuntu yabivuga. Nibyo nkusabira kandi nanjye ntiretse mu izina rya Yesu. Mureke dusenge Imana dusoza. Turagushimye Yesu, tugushimiye uburyo twitaho kuba twumvishira ijambo ryawe, izina ryawe rihimbazwe. Amagambo twumvishije aba ari ubasha kuyandika mu mitima y'abavandimwe, kugira ngo bagire gukiranuka kwawe, maze bange gukiranuka kw'abantu cyangwa se ibyo bihangiye. Icyo ubona cyatubera cyiza uyu munsi kiduhe mu izina rya Yesu. Amen.
aje yasanga twiteguye, yasanga turi maso, igihe cyose yagarukamo se twaba twiteguye. Mbese mugenzi twavuga tuti ubu turiteguye, mbese aho umwami azasanga